Reka tubashimire mwebwe mwese mudahwema kudukurikirana umunsi ku wundi. Iyi ni Ikaze TV Rwanda. Uri mu Rwanda, uri hanze y'u Rwanda, uye tuvuze mu Rwanda, ni intara enye z'u Rwanda n'umujyi wa Kigali wa gatanu, tukongera intara ya gatandatu ariyo diaspora. Intara ya gatandatu rero igizwe na East Africa n'ibihugu bya Afurika, ibihugu by'Uburayi, by'ubumwe bw'Uburayi, hakazamo Canada, Amerika, Australia, Abongereza. Muraho, muri amahoro y'Imana. Mwese turabasuhuje abo mu Budage, muraho neza. Hanyuma rero kuri kamera turi kumwe na Prince imbere umutumirwa yitwa Byukurabagirane Noheli. Iyo tuvuze Byukurabagirane ni indirimbo yiwe yitwa Byuka Urabagirane kuko umucyo wawe urakurasiye. Tubibutse rero ko turi mu kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 mu kwezi kwa kane. Hanyuma rero tubabwire ngo turi mu minsi ijana yo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi. Twibuke, twiyubaka. Mwese dufatanyirize hamwe rero kugira ngo dukomeze gusigasira ubumwe bw'Abanyarwanda nk'uko tudahwema kubisabwa na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Yego, hanyuma rero munyemerere twakire umutumirwa. Nohe, uraho neza? Turamahoro, turashima Imana. Umeze neza? Ni amahoro. Profeti Nohe, ndashima Imana. Imana ni ikomeje kunzirikana, ikomeje kunzigama. Mboneraho no gusuhuza abantu badukurikiranye, inshuti zanjye zikunda Profeti Noheli, ziri muri Amerika, ziri muri Canada, diaspora, ndetse n'Abanyarwanda muri rusange. Reka mbabwire ngo umugisha w'Imana ubane namwe mu izina rya Yesu Kristo. Abakunzi b'Ikaze mwese, reka mbabwire ngo Imana y'amahoro ikomeze kubagirira neza. Yego. Bwana Profeti Noheli, ubu twari tuzi ko wapfuye. Ntabwo napfuye, ndacyariho. Hariya ruraririmbye ngo ntabwo napfuye, ndacyariho. Ni ukuri sinapfuye, ndacyariho. Njyewe sinapfuye, ndacyahari. Ntabwo duterwa ubwoba n'ibihinda nk'akagoma. Oya, ntabwo duterwa ubwoba n'ibikangisho gusa. Ukije inyanja itukura nizabura kutwa mbutsa nyabarongo y'amagambo, nyabarongo y'ibiziba. Twagize ducya tubona cano imwe yitwa Nibari ngo Kigali wati ivuga ngo Profeti Noheli wari ugiye kurongora Madame Uwanyana Asia ngo yarapfuye. Noheli yarapfuye ngo akoze impanuka. So impanuka bayitiranyije n'impanuka nyakwigendera Pasteur Théogène inzahuke yahuye nayo, nawe yakoze impanuka. Hanyuma rero ubwo nawe bashaka kugukura nk'umuntu, bagufata nk'umuntu wakoze impanuka, ugahita upfa. Biriya bintu wabyakiriye ute? Ntabwo abanyamakuru ari beza. Kabiri mboneraho kwiyama abantu biyitirira umwuga w'itangazamakuru atari abanyamakuru. Mujye gushakira ibirayi mu bishanga, mujye gushakira ibirayi mu guhinga, mujye gushakira ibirayi mu gutwara imizigo no gutunda iki. Nyiriye cano ndamugaya cyane, nujijemo agakuru gasubikiranyije. Kubera iki? Ntabwo uri umunyamakuru, uri umunyamakuru w'ibihuha. Mu by'ukuri nari ndyamye kandi maze iminsi ndwaye ntameze neza. Urabona ko n'umusatsi nawogosha bitewe n'uburwayi nahuye nabwo, utuma nogosha n'umusatsi. Ariko mu by'ukuri nagiye kubona, tubona ejo bundi turi mu kwibuka, turi muri ibi byo kwibuka, nari ndwaye nameze neza. Yego, twibuka Jenoside yakorewe Abatutsi. Ngiye kubona mbona ikinyamakuru kirasohotse cyanditseho ngo Profeti Byukurabagirane Noheli uwari ugiye kurongora kana bigenze gutya arapfuye. Ubu niri reka nkubwire wa munyamakuru wabikoze ngo jya ubanza urebe ibintu ugiye guha Abanyarwanda, ibintu ugiye guha isi yose, ubanze urebe ngo ibi bintu nta ngaruka bizanera. Ese ko wabivuze nkabanje kukunyomoza ko natapfuye ngiri muzima, ukaba warambitse kandi njyewe nkaba ndi muzima, ese abo bantu bazongera kwizera inkuru zawe utangaza? Abantu bazongera kukwemera nk'umunyamakuru cyangwa baragufata nk'umuntu w'agafifi manyanga? Uri manyanga mu by'ukuri, warambabaje, ubabaza n'inshuti zanjye, abadiaspora bamwe bagira bambwira ati Profeti turagukunda muhungu wacu, ababyeyi twe tuzi ko wapfuye. Ndababwira ngo mama, ntabwo napfuye, ndacyahari. Rero icyo navuga ni iki?
hari ijambo cyangwa se hari gift nazaniye nyiri yicana iboneka muri Zaburi y'umunani yego cerekane ufitemo hano ngo tumusomere Zaburi y'umunani Zaburi y'ijana n'umunani umurongo waho wa 10 niyo kaduna kuzaniye wa mugabo Zaburi y'ijana n'umunani umurongo waho wa 10 yavuze ngo Zaburi ijana n'umunani haravuze ngo Zaburi ijana n'umunani ijana n'umunani ku murongo w'icumi ijana n'umunani ku murongo wa cumi haravuze ngo yego Abamowabu nibo gikarabiro cyanjye Abamowabu nibo gikarabiro cyanjye Abedomu nzabakubita Abedomu petastile ne mazo bre nzabakubita inkweto mu mutwe Umwedomu Reta la zala wine mana faya sandoni Urumge dom kume vichi Pili ya vwe abamu wabu Nibo jikara vilo chaji Abo naba animana ishi mira Mwari kame domu Nzaba kubiti mweto mumutu Imani je kuko kubiti mweto mumutu Kukwa vichu mwenda kwe kubiku Abe domu nzaba kubiti mweto mumutu Yeo Aba filistia nzaba vivisha hejuru aba filistiyani zabishima hejuru ndishima hejuru ya satani ndishima hejuru y'ubuzima bubi ndishima hejuru y'umuntu wabitse ngiye kukwishima hejuru ntabwo igihe cyo gupfa cyari cyagera pasta ntabwo uyu munsi ariwe ko gupfa nzajya mu mva yanjye nshaje ntabwo imana yakemera ko mpfa ntarashaje amasezerano atarasohora imana ntiyakemera ko mpfa naratunga imodoka imana ntiyakemera ko mpfa nanzu mfite imana ntiyakemera ko mpfa kuko nta deni mfitanye n'iki n'urupfu rw'umwedomu bibiri ivuze ngo iki izagukubita inkweto mu mutwe niko imana ivuze nyiri kigali nyiri iriya cano wiyivuga yose yihorera n'undi wampagurukiye witwa ngo ni Bosco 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 bigeze umusesenguzi iri jambo ndari batuye mwarambitse uhe impaya se yego mwarambitse murangije muratsakuriza muramanahana mumfata munkina nk'ubusimbi munkina nk'uko abafilisitiya bakiniye ku ikanzu ya Yesu ariko noneho leta bazalawe ndavugana nawe ngo mugiye kubibona ibigiye kubabaho mugiye kubibona ijambo riravuze ngo imana izabakubita inkweto mu mutwe kabiri abamowabu nibo bonyine gikarabira cy'uwiteka niyo mpamvu imana inyishimira kuba ntarapfuye ntangariza isi yose ntangariza abanyarwanda ntangariza umuntu wese ngo ndi muzima uzi ko nari muzima amamagari kuri ya nimero yanjye arasanga ari njyewe uhari arasanga ari porofete nohe mu by'ukuri ndi muzima ntabwo napfuye ndacyahari ntamanuka nigeze nkora nta nubwo nigeze nsara ndi muzima Bwana Bosco waramutse neza Alo Alo Wi mwaramutse Mwaramutse Bosco impa yari hehe Muhamagara kuri 0720 Yego 95 Reka nongere 0 0 7 2 9 5 9 3 4 1 3 2 0 7 2 9 5 9 3 2 Yego Uri mwadamu we cyangwa uri mushikiwe Asanga ari umugore we cyangwa ari umushiki Kabara mwese senguye Bosco Impaya Umeze neza Neza nta kibazo Ndi mu kiganiro ndaguhamagaye nitabwa n'umugore we kandi narizi ko nta mugore ugira Nta mugore ngira ahubwo ni sister wanjye wo kwitabye Nari ngiye kugusesengura nsanga ndakuzi neza nzi ko nta mugore ugira nta n'uwo wigeze nta n'uwo bigeze banakubeshyera wowe Hanyuma ndi mu kiganiro na Prophet Noheli Byukura bagirane Yego. Yakwifatiye ku gahanga ko wamubitse kandi akaba akiriho. Yamubitse profete? Ngo waramubitse ngo yapfuye, wowe ngo naca nimwe yitwa ngo Kigali ibintu nk'ibyo se nshaka kuyivuga. Ngo washingiye kuki ujya kumubika ko yapfuye kandi ari muzima. Ngo narabikoze buriya ra? Kandi abivuze. Noye haraho wakibonye. Aravuga ko ntari umuhanuzi. Wowe. Wowe ngo uvuga ko atari umuhanuzi nibyo ntabwo ari urupfu rwabitswe n'abandi urumva oya urumva icyo gihe wamufatiranye kandi agomba kujya mu ijambo akajya muri zo paye agasenga neza akavuga ati ndakumva papa
Hanyuma se uyu munsi mufitanye ibibazo rero ngo wamwisengunga uravuga ngo nta muhanuzi agira kandi Imana noneho ngo nyuma yuko dusenze Imana Imana ikamubuza mama pasteri ubu yikundaniye yagiye amaranga mutima yamwohereje kuri ari akuru akira muguye muvuga ni profeti ndagusuhuje mu izina rya Yesu Imana iguhe umugisha kuba byonyine uvuze ko ndi umukozi w'Imana Uwiteka Imana yampamagaye ikukubire karindwi ka mirongo irindwi iguhaza uburame ibyiza byose n'inzika ari hagati yanjye nawe ndakubabariye ndi imbere ya kamera n'isi yose uremewe Bosco impa ya hejuru cyane ntiwisubireho yego ukaza wenda runa uje kuba nk'ikintu runaka ariko abantu bakaza kubifata mu buryo badatwika bitewe n'uko abantu benshi cyane bari gufata ijambo ry'Imana yego ikintu ngo Imana kikuvumyeho bitewe n'uko unakumenyereye nk'umuntu ukora komedi mu ijambo ry'Imana bigatuma bya bintu bifata Imana bikirenze yego Imana ishobora no kuba yarabikoze Bosco igira ngo igaragaze ikirura cyari cyarihishe mu nama icyo bita n'ibishaka Theogene ngira ngo ninjye mu Imana yakoresheje nshyira audio yo hanze ngira ngo igihe wasesenguraga waravuze ati nimba bari kuvuga ko n'ibishaka Theogene wahanuye ko Kigali hahiye agahanura ibitangaza n'ibibe ni gute Noheli nimba ari inshuti profete Noheli nimba ari inshuti yasize iyi audio ye hanze icyo ni ikibazo wavuze kuri Bosco Empire uragisesengura gusa akantu ntemeranyaho nawe nuko wavuze ngo profete Noheli nibishaka ati dusesenguye ati tubona ko umugore yateye inda yabajyanaga muri geto ya profete Noheli akaba ariho abasambanyiriza nibishaka ntabwo nziranye nawe gusa igihari Imana yagize gutya isa nk'incometse kuri we kugira ngo bishurira abantu cyangwa se Imana imunyuremo imukore ku bwonko ajoga inyo nka Herode itume ya bya bintu byari birimo byo kubeshya abantu no kubeshya Imana bishyira hanze nubwo buryo nibishaka Imana yamuje no muri nta yindi konegese nari mfitanye nawe ye ku mudugudu wa Kabugo ni mu kivu cya Kagugu yes ara makuru avayo avuga yuko bita ngo umuhanuzi ngo Theogene bakimara kumwirukana mu gatenga ashwanye n'umugore niba ko ari umuntu ngo amucumbike ntabwo nigeze mucumbikira ahubwo uriya mugabo nta nubwo yabura handa bariga ko ufite abagore benshi se urumva yaza kubara nanjye ngo bigende bite afite abagore benshi rwose urumva ntabwo yaza kubana nanjye kuko afite abagore benshi ayo makuru ni ibihuha uwo muntu nyiri Nepo w'Umusaraba TV wa Rulindo ni mushiki wavuga nibigeze babana uyu pastor Claude aranamuzi yageze iwe ndetse ngira ngo baranashwanye na nyiri Umusaraba TV kuko yashakaga kurongora mukuru mushiki we ariko mushiki wa Kangamanyanga yuriya wiyita umuhanuzi erega nimukamwita umuhanuzi ningirwa muhanuzi ni umuntu wiyitirira ijambo ry'Imana rero gusa n'ubundi ni hahandi ahari gusatira n'ubundi azasubirayo kuko mageragere ni munsi y'urugo ntabwo ari kure Ayo.
kimwe mu bintu nkwemerera mu byukuri ugerageza gucukumbura ukuri ndi mu bantu babwiye juste ibintu ndamubwira ni juste bitewe n'ibintu uri gupinga ngo Simana yamamagaye nyuma y'iminsi mike ugiye kubona ikimenyetso gusa ntuzapfa na juste yarabyivugiye mu kiganiro hashize akanya mbona wamukozeho inkuru uvuga ko ari agatwiko ariko ikintu nagukundiye ni uko wateye intambwe ukigererayo ugasanga atari agatwiko nk'uko nabibwiye abantu ko atari agatwiko rero urumwe mu bantu bagerageza gutera intambwe bakajya gushaka abantu bakamenya amakuru koko niba ari byo cyangwa atari byo ariko njyane nene nakugizaho ikibazo ni uko utari waransanze ngo nyegere umbaze Prophète Noël ibi bintu nibyo cyangwa si ariko kuba warateye intambwe ukajya gushaka juste icyo ni ikintu nagushimiye ukamurikira isi yose ko atari agatwiko ko ari impanuka nyayo Chuvuze nicyo kandi kiri ni jambo ry'Imana ngo ntago nzafata ibyo kurya by'abana banjye ngo mbihereze imbwa. Rero ntabwo Imana ikunda abantu bameze nk'ingunzu. Icyo Imana ishaka ni ukugira ngo abantu dukorere Imana, dukore ivuga ko tumara idafite inyungu. Cyane nibyo nahoze mbwira umuntu witwa uriya nyirisaro. Ndamubwira nterize wowe wibwira abantu ko ukora ibitangaza urwanya abashumba bagenzi bawe ariko igihe hari ushaka inyungu zawe bwite rero nibishaka aka kanya ndamugiranye na Elisa bose ndi mwibabyara n'imwe bitewe n'ukuntu Elisa ari guharabika igihugu bose nibishaka nawe nuko yaje ameze bose aba bantu baje babahamura abantu babatera ubwoba bagira ngo bashyire inda mbi imbere bashyire inda no gushyira imbaraga z'Imana imbere yari ukoresha ibikangisho witwaje bibiliya kugira ngo iryo tegeko banarishake baritore kubera ko ibintu birakabije kabisa witwaje ijambo ry'imana ukaza gutera abantu ubwoba ngo nibadakora ibi ngibi ngo bibuze kugenda gutya bwana Bosco Empire yego Claude muri aka kanya Noheli bavuze yuko yapfuye ikinyamakuru cyatangaje ko yapfuye ariko tubonye ariho yego hanyuma Noheli avuga yuko nguyo ari kuri kamera avuga yuko nyuma y'amasengesho menshi abahanuzi Imana yamutumyeho ko Asia atari uwe atazamushaka ngo babane atazamurongora hanyuma amarangamutima ye yamwerekeje kuri Aria Kuru iyo ureba Aria Kuru uramuzi neza ni umukinnyi w'amafilime kandi ukunda kugenda ibihugu umukobwa w'umukire urabona Noheli na Aria Kuru urabona biri bupfemo yavamo cyane ko nta kitavamo reka nta kitavamo rwose wongeye muteye kuraje eh kumva wavuze hariya ngo bibiri ivuga ngo umukobwa mwiza eh bibiri ivuga ngo umukobwa mwiza gute reka umukobwa mwiza urumva iyo ngibyo nta biba birenze ahubwo twite wanze tumenye ngo tugasaba iki kugira ngo Noheli noneho ataza kuza kongera kuvuga ngo ariya kuntu abaranyana ariko avuga ko ari amarangamutima none hatari Imana yamutumye urumva amarangamutima rero ari yakuru ubwo ashobora kuvuga ati ndabyemera cyangwa simbyemera ubwa mbere tubona wenda umugikomangoma akazi kirongowe n'umuja w'ibwami aba itangaza ko n'ubundi Noheli yagira gute yakunda ari yakunda ndetse akagira gute akanamurongo akamubera umugore akajyumva wenda ngo nta muruka ataramukanya ni ibintu bishoboka cyane ijana ku ijana ahubwo nabyitwaremo neza ubundi atwende agubunda twemeze yego hanyuma Elise yakoze ikiganiro aterana amagambo n'umuvugizi wa RIB Dr. Murangira Bitseri avuga ngo wetseri ya biriya bintu wabibonye ute biriya bintu nabifashe nk'ubujiji nabifashe nk'ubujiji ko banjye njya hari ukuntu na ikiganiro hari ikiganiro kigeze nkora ndavuga ati uko bisa kose
niba vuze ko agiye kurega umuntu bita Dr. Murangira Bitiri kuko nibyo ntabwo mu Rwanda hari umuntu wagitangaza amurega gukora icyaha wamureka ko nda benshi ngira ngo bashobora kuba bafunzwe kandi bari banamurinze bende dufatanye na nkuru yabayoboye polisi igihe kirekire cyane wahoze ari guverineri w'uburasirazuba Afani IGP Emmanuel Gasana. Bwana Bosco jewe ndo umuntu wakurikiranye Eliza avuga ko asengera abantu ko ari umuntu w'igitangaza usengera abantu b'abayobozi bakomeye iyo ugeze ahantu hari agasengero asengeshezamo ni ishami ry'inkuru nziza arubita Karugira mu murenge wa Kigarama Kicukiro ni mu mudugudu witwa Taba hariya hafi y'igishanga hagati hakurya n'ikibisange hakuru ni kuri Karugira Yego. Na moto ntiyamanuka ngo igere ku rusengero. Yego. Icyo ni ikiganiro mu kanya ndi bubatemo. Kihariye kitari iki ngiki. Yego. N'amafoto y'urusengero byose biriho, aho tubona RGB yagiye ifunga isengero zimwe zitujuje ibisabwa, tukagira ahubwo buriya agenda reba ngasanga. Elize niba atasemeye ruriya rusengero. Kandi umupasiteri w'urwo rusengero ni umuyobozi w'umudugudu. Yego. Urumva? Nambo bagenda nakoranye ejo nakoranye ikiganiro nawe ku murongo wa telefone namazanye none se iyo ubonye ibintu nka biriya niye namugira Elize nk'umuyobozi w'umudugudu kandi ukaba na pasteur w'urusengero ukodesha Elize buri wa kabiri kujya ngasengeshereze yego igisubizo uraza kucyumva mu kiganiro none wa gatongo wende kintu gina avuga wende kwiyo kese ya Dr. Murangira Bitiri ndetse no na Elize Nagi hari ibintu ntajya upfa kwemera buriya iyo umuntu akekwa kuko ntabwo ari byiza kumuzana mu itangazamakuru kandi ushobora kumecuringa izina wenda Bosco wenda yasambanyije umwana ukanyandagaza ku itangazamakuru ati Bosco twamufatiye umuti wowe wenda gusambanya umwana byabaye kuri Imana irakiza uyu munyamakuru kuri TV Bwana Bosco Dr. Murangira yavuze ku bantu b'abahanuzi avuga abakiriya za kamera bafata abantu bakabashyira kuri za kamera kugira ngo bagaragarize isi ko ari abanyamasengesho b'abahanuzi kandi nk'uko bizerize nawe arabikora yego urumva arabikora nawe nyine wenda uciye mu ijambo gato wange ari kintu cyangwa ndiyo nk'umubwire mu yandi magambo Dr. Murangira yangaga abantu bakira ba kamera abantu barimo ngo barabasengeye ngo bakoze ibitangaza bakabandagaza kuri social media yego ngira ngo nirwo ni buryo yashatse kubivugamo ubwo washaka kugira gute gukebura abo bitaherize ariko kuko wangira uruhande numva yakaga ndi kumuhamagara yarangiza kwitaba akamugira inama yarangiza agataha oya ariko none se kwegeze kuvuga kuri buryohe yongeye gukora ibyo yakoraga ntabwo yongeye kubikora cyangwa buryohe yaravuze ngo murangira tsiri Nyine n'ubwenge buzira ariko nanga ngira ngo nawe turibuze kureba mu by'ukuri ndetse mu nshingano z'urwego rw'ubugenza cyangwa mu Rwanda biragiye gukora ufata umuntu ukekwa akweza umubwira mu itangazamakuru ntabwo ibyo bintu byemewe mbo uko biri kose ntabwo yavuze yarakebuye ntabwo yapfuye guhita amushyira hanze urumva yarakebuye yaravuze ati hari abantu usanga b'abahanuzi babwiriza butumwa kuri za kamera abantu babashyira kuri kamera kugira ngo abantu babarebe ko ari abahanuzi ngo zana ituro ibintu nk'ibyo ati ubwo yaravuze kuwitwa Busafi TV na mwene wabo witwa bizasobanuka avuga ko Busafi afunze yego nibwo yagiye rero mu bantu b'abahanuzi no kuri za kamera bagaragaza ibitangaza atanga urugero ati nka Isaro TV kimwe n'uko ushobora gusanga ataragambire kuvuga Isaro TV yenda ahubwo yaravuze nka Isaro TV atekereje ko Isaro TV koko bigeze kuvugana yego yenda yaragiye no gushima aravuga ati ese arahari ni ukuvuga ngo ni aba YouTubers abanyamakuru b'aba YouTubers n'ab'ibitangazamakuru amaradiyo n'amateleviziyo bari kuri RIB
None haravuga ngo nka Isaro TV gwese ari hano. Kandi ko buriya ntabwo twakubwira jambo ajokoreza kugutibona makuru utanzi ko na. Aha. None ho rero uriya ni umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ugenza cyaha. Kandi ibindi byo kuba yaravuze ngo yamuhaga ama video ngo konda ngo namuhaga video kuba wagira nta cyubahiro gikomeye cyaruta ministri w'intebe. Yego. Premier ministri Damien yarafunzwe. Yego. Aba general turabazi barafungwa. Eh gatabaje amari bya ndirukara. Oya se aha bampora iki aravuze. Ntabwo rizagira igikundiro kurusha bampora iki. Ikindi ko yakoze ibintu byiza cyane muri leta ntabwo bisobanuye ko n'ukuri kosa. Eh. Ibintu byiza bakoze. Noneho rero sasa bukeye azana ikiganiro kivuga ngo dore ngo abanyenyesheje ngaba. Azana moribu. Azana igisirikare azana bo police wari umuyobozi wungirije wa police assistant commission Rose Muhisoni yego nacho ikiganiro cy'abantu bafite amananka bamenye ibice bye bihiye aha so urumva rero icyo ni ikiganiro yazanye nyuma ye cyakini yaravuze mu muvugizi wa RIP ese byari bikwiriye niba koko yarahutse ku kiganiro cy'andira gasubiza umuvugizi wa RIP icya kabiri yavuze ngo turabamukenesheje mu yandi magambo ni leta y'u Rwanda yamukenesheje uko giye kuna wa icya kiganiro bara kwa mugabo afite ubukana abase muri zero confidence ikindi we niba ntabwo ntabwo umuturage afite ubasha bwo guhangana n'inzego ntabwo ari niba ari umuyobozi akwemukiye ugomba gukurikiza amategeko yiruka agenda ukamureka yo kuza kumukanga nigute ubundi ukanga umuyobozi rero ukano kanya niba wenda umuntu afashe inama wagira akamukanga Iyo umuyobozi atanze urugero kukiye ku muntu cyangwa se ikigo cyangwa runa abagomba kugira ibyo akosora ntabwo ahubwo ajya guterana amagambo. Aha twakibaza niba Dr. Murangira Bitseri yenda yaravuze amazina yiwe y'Isaro TV ya cano yiwe bukeyewe n'iki cyatumye azanamo RDB n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubucuruzi mu Rwanda n'iki cyatumye azanamo polisi y'igihugu n'iki cyatumye azanamo igisirikare noneho niba yari yamvuzeho icyo gihe da urumva rero nawe yakoze ibigambirano yabitse yari yaravuze ati nange reka nange noneho mbirike so ibyo rero reka tu Jena namuhamagayirize ni umuntu twajyaga tuvugana sinicane nawe ngo dusangire icyayi ariko kandi ni umuntu twajyaga tuvugana kuri telefone na nyuma yuko akoze kiriya kiganiro namuhamagaye yewe ndamukemura ndamwandira none zafite yanjye ko wagaragaje umujinya n'uburakari bwinshi iyo mwandikira message cyangwa se ukamuhamagara bitakunda ukamusanga kuri ribu ukagenda ko bari kukwakira ko buriya mu gihugu cy'u Rwanda migration na ribu niyo bantu ba mbere bazi kwakira abakiriya Umva Bosco niyo waba uri bufungwe bakwita umukiriya bakwakira neza so rero naho ngaho reka tugushimire bwana Bosco Impaya yego akaba nshaka kukwibwirira abantu banjye urabona irondo ngo ryivanze n'ibisambo yego Mbese mu yandi magambo abahanuzi kuri barahari ntaho bagiye n'abiri nyuma barahari yego none ni gute watandukanya umuhanuzi w'ibinyoma n'umuhanuzi w'ukuri muzamenyera bazabamenyera ku mbuto zabo kandi bibiri yavuga ngo ubuhanuzi bw'umuhanuzi bwemerwa ruko busohoye mana bugenzuza ijambo none uramukugiye ngo wenda wagusenge ukabona kandi kujya mu biciro ati wenda ugusengera isaha ni ibihumbi ijana gusengera amasaha ni ibihumbi magana atatu gusa ubuhanuzi igisambo mu by'ukuri cyamaze kugira gute kwivanga n'itondo ubwo ni ubwambuzi bushukana bigahenda umuntu kandi agomba kugira gute gutangira ubundi ya Bibiliya bavuga ngo abavuga butumwa tumwe n'ubutumwa bwiza bavuga ni Bibiliya ibivuga ngo mbese ni byiza ko tubabwa mu iby'umwuka mwe ntimutube mu iby'umubiri hanyuma ngo nta ukandagira ngo nta ukandagira umunwa w'inkihonyora ibyo ngibyo ariko nabyo bigomba kuba bikorwa mu muco no mwituze bidakozwe mu bujura n'uburiganya mu bwambuzi bushukana ngo biba byo bikoreshwa yes Bosco tugushimire Urakoze cyane Claude Habwo umugisha w'Imana urakoze shuti yanjye Yego yego
Noheli wabyumvise rero. Nabyumvise. Bosco murakiranutse. Nakiranutse nta kibazo mfitanye nawe. Ikibazo ugisigaranye na Kigali wa. Ikibazo ngisigaranye n'uyu muntu ni wakubitse kwa Golip. Eh. Nikwanye ndi Kongo Lip. Tujya ku musozo rero. Nyuma yuko maba pasteri wanyana Asia madamu wanyakwigenda Pastor Togeni ubonye ko Imana ikweretse ko bitazavamo mu rukundo rwawe nawe ko bitazavamo amaranga mutima yawe ugasenga Imana ukavuga Mana nerekeze he amaranga mutima yawe atari umuka w'Imana akakwerekeza kuri Aria Kuru uje wasanga Aria Kuru afite umugabo cyangwa afite fiance bagiri mu rukundo rugeze kure wabyifata mu nta mureka Nese katari imana yavuze ngo najya kwishyuza ngo banyemereye ari yakuru ariko mutesi jori we ko ari umukobwa kuki uterekeye aho ngaho ndagaje ndu musore mwiza we pastor ndu musore mwiza wemere noneho reka nkanara kubwiza no kure kuva imana yarakuye uruhari rwanjye rwo kunyemeza ngo nuyo nuyo karuvanyo ubu ndi kwiyobora umuntu ushaka nge uwo nzahura naye tukabyumvika tukabyumvira mutesi jori Mutesi jura zamamagara. Nundi so zamamagara ushaka. Nese umukobwa niyo witereta cyangwa umusore niyo utereta. Nge narabwiye ngo bari bose bashaka kumvugisha 0780529048. Pastor impamvu mba bimvuze ni iyi. Mutesi jori nta nimero yinjira. Ariko njyewe. Yego. Iyo ndebye muri uru Rwanda kuva Imana yakuraho uruhare rwanjye kuri mu mapasteri kavuga ati mbivuyemo nawe bivemo yego ubu ninjye uri kwiyobora n'amaranga mutima yawe ni urugero natanze ngiyo ndebye nkabona ari yako mbona ari umugore wa mbere ari yako akaba yabo wanjye ariko bikunze sindi guhatiriza nibidakunda rero nibidakunda Imana ifite n'abandi nzagenda njyewe ndeba kuko ubu ngubu abakobwa ba Misi benshi beza kandi basoma Mutesi Jerry n'ibintanga mu Rwanda nzanyarukira muri Tanzania kwa muri Tanzania paka n'ibyanga nzanyarukira Canada n'ibyanga nzanyarukira mu Bubiligi ariko muri uru Rwanda iyo nitegereje mbona rwose ari yakuru mandanje umuntu wazamuza nawe gira ijambo ry'umuntu gira amagambo gira ijambo ry'umuntu ari yakuru ndagukunda cyane ndi bico yawe ngo nitwarire ukuntu ugira ibyishimo ukuntu usetsa nkunda face yawe ndetse nkunda ukuntu uhora unezerewe nkunda ukuntu uteye neza nk'igisabo ndetse nkunda imivugire yawe nkunda n'ukuntu erega aseka neza n'ikirere cyaramutse neza umugore ari indege nukuri kw'Imana ari yakura amaranga mutima yatumye mukunda ndumva nibisanzwe aho bije nahere reka tugushimire mba murakoze cyane imana ibamugisha urakoze cyane shimira n'abakunzi ba Prophet Noel official bageho bareba indirimbo nziza bareba ibiganiro bakure subscribe ndetse bame ibitekerezo n'abashaka kuma inkunga bayime nta kibazo Yesu abahereza umugisha amen turagushimiye imana guha umugisha reka dusenge imana ndesha abantu b'imana umugisha mana mu izina rya Yesu uri imana ikomeye uri imana ishobora byose witwa nduzahuraho testi de bnf mango ya siri uni dry ijambo rya ravango mbere na mbere hariho jambo kandi ijambo yahoranye n'ima rita lazala with bnf so bread mando unima dusenge yabana bawe dusenge diaspora aho ziherereye dusengeye abanyarwanda dusengeye igihugu cy'u Rwanda dusengeye ibihugu by'abaturanyi dusengeye abarwayi kugira ngo agire ikintu ukora mu buzima bwabane nabo komeza utugirire neza kandi ukomeze uturinde urakoze kuri Imana ishobora byose kandi ukabona Imana ivuga bikaba wategeka bigakomera mu izina rya Yesu tubisabye twizeye amen Imana ibamugisha shalom.